Rikara ngiye ngo anyiteje. Ihi. Ntabwo yanyiteje. Mbega amatange nakazani Kirisitu we, Kirisitu wabanje taruvatira we. Baba we. Iyi si niyo ba nyiraburyohe gushaguje. Ni Kirisitu we, Kirisitu wabanje taruvatira we. Barebe ko ugifite ubwonko mu Ubu ni nk'uko zisigaye zivuga Ikinyarwanda. Ibintu ntabwo byoroshye kabisa. Yewe, yaraguye mu kantu walayi. Ngewe numvishe inkoko irimo iravuga Ikinyarwanda cyiza gitomoye. Wibaza uti byagenze ute? Buriya abenshi bumva icyo kintu muhita mwumva ko ibintu bitabaho. Noneho naje gatoya inkuru nyive imuzi n'imuzingo. Iyi si niyo ba Iyo nyiraburyohe bundi rwose gushaguje. Niko nagize gutya nicara ku kabutike nyine, yangiye kugura utuntu tw'udushyimbo nyine hariya, urumva, utuntu tw'udushyimbo tw'100. Bamanika baba byo turabizi ukuntu bifunga nyine, utuntu tw'udushyimbo baba baca mu myaka barebe ko bakubaka igifu, babyita kudoda igifu. Noneho urumva umujama araza niyo agatera ati: "Eh, ngo bimeze ute?" Yataka umuntu uri gucuruza aho ngaho, araza yacumbye, urumva, avuga ati: "None ibintu birakomeye." Araza niyo agatera ati we takomangira ntuza umucuruzi uriya nyiri butike wari uri kuhacuruza ati: "Eh, wowe urifata ni gute wifata ukangurisha igi ritarimo umuhondo? Wowe nta soni ufite? Bwe naguhaye amafaranga yanjye." We yariguza angahe? 100. Ni 100 na umucuruzi nawe aramureba, arangije aramuseka. Nibwo guhita amubwira ati: "We rero urambwira ngo naguhaye igi ritarimo umuhondo, ni njye wateye iri. Wowe genda hariya hepfo mu kiraro n'ubundi." Kuko uwo mucuruzi nyine amagi asanzwe acuruza nyine, yorora inkoko tu, ntabwo ayarangura. Amagi acuruza ni ay'inkoko ze ziba zateye. Nkaho hepfo nko muri metero 5 afite ikiraro. Avuga ati: "Manuka hariya hepfo mu kiraro ujye kubaza inkoko impamvu yateye igi ritarimo umuhondo." Yaniga n'ukuntu yari yacumbye nyine, amanuka yafatiye ngo ushanga iriya nkoko ngiye kuyibaza kandi ndayivuna, ni gute itera amagi atarimo umuhondo? Mama wanjye aramanuka, ndavuga nti njye kwirebera aka gafilime agasere, nanjye ngenda mukurikiye nyine bucece bucece inyuma. Sibwo muji yageze mu kiraro, arinjira abafashe inkoko. Inkoko nayo ifite ambaza, nuko umuji ahita ayibaza: "Nta soni wa nkoko, ni gute wifata ugatera igi ritarimo umuhondo?" Inkoko yaramurebye iraseka. Nawe nibwo bwa mbere numvishe, naratunguwe nibwo numvishe inkoko ivuze Ikinyarwanda. Ubundi inkoko tuzi ko zisanzwe zivuga kukuruku, za zindi nyine z'amasake n'izindi. Noneho inkoko kazajya zivuga gute? Inkoko kazo ngo ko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 . Noneho urumva inkoko ntabwo yavuze gutyo. Imusubije nyine niyo yahise igira umujinya, ihita iseka ngo nyumvira imbwa ndagaswa. Nyine yahise imusubiza nyine gutyo ngo nyumvira imbwa ndagaswa. Ntabwo uzi ko dusigaye dukoresha agakingirizo mwa? Ngo nyumvira imbwa ndagaswa, ntabwo uzi ko dusigaye dukoresha agakingirizo mwa? Byarantunguye kumva inkoko nyine nazo zikoresha udukingirizo mu bintu byazo nyine, akaba ariyo mpamvu nyine ngo zigiye zitera amagi atarimo imihondo. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ngaho ziba nabyumvise. Muri iyi minsi ngewe hari ibintu rero ubu ngubu nsigaye nibaza ibintu, hari imvugo zo Nabyumvise, ariko ubundi kuki batakwisabira? Ejo bundi ngere gutya kanari ndi kureba kuri YouTube hagati ya Ama-G na P Fla. Hari intambara imaze iminsi nyine iri hasi yashize. Noneho hari ukuntu Ama-G babahuje nyine, Ama-G ashaka kurwana baramuterura. P Fla nawe ati: "We musenzi." Noneho Ama-G ati ngo wamugonda rutoki. Yesu! Ko mu bantu mwize ubuvanganzo n'ikinyarwanda, ko muzi Ikinyarwanda, mwansobanurira umugondarutoki, ijambo umugondarutoki mu Kinyarwanda bishatse kuvuga iki? Bisobanuye iki? Nanone irindi jambo rijya rincanga ni ijambo bita ngo mwirenza amase. Just amagambo ayo ni amagambo abiri abantu benshi n'ubu namwe ndabizi mu nkurikirane mbabajije ati mu majambo nyayabajije babwiye ati muyansobanurira mwabishoboye. Umugondarutoki, umwirenza amase. Ubundi ngo umugondarutoki, wumva umugondarutoki harimo amagambo abiri, harimo kugonda urutoki byase ni gutya, urutoki rumeze gutya nta rugonda, bimwe mugonda. Noneho ngo umugondarutoki. Kinyarwanda cya nyacyo ngo ni umugondasafuriya, ni umukombasafuriya. Abantu nyine bakomba amasafuriya ku isoko nyine bagakomba. Yagonda urutoki nyine, aragenda mbere yo kugira ukombe isafuriya banyu ukagonda urutoki. Kazane Kirisitu we, Kirisitu wabanye taruvatira we. Yahita nawe igikomba n'amasafuriya afite igifu, ibifu byawe byaracitse, ukeneye kubidoda. Aho mwirenza amase we ni umuntu ukukira inka nyine, ukukira inka amase y'inka nyine. Ni ibyo ngibyo byose, turabakunda cyane. Ciao ciao, naho ubutaha. Kiriho ba nyiraburyohe gushaguje yewe.